agaciro kizaza. Uko bigaragara nyine uyu munsi habayeho igikorwa cya siporo rusange muri iki kizaza. Ikigaragara ni uko abantu benshi twitabiriye, abanyeshuri bose bitabiriye. Uko twagiye tubibona, uko bigaragara habonetse abana bafite impano mu buryo butandukanye. Nk'uko byari bisanzwe, hari aberekanye muri basketball, hari abari muri handball, n'abari bakweretse ukuntu n'utundi nk'uko twabonye imana bakataraboneka mu kugorora ingingo. Nk'uko twajya kuri bare rero dusanga hari umuhungu rwose ubibasha neza kuri bare, ari imbaraga cyane. Bigaragara rero nuko muri iki kibuga turi kugaragaza impano nk'uko biri kugenda bigaragara. Twagira ngo rero tubabwire zimwe mu ngenzi mu biranga siporo muri iki kizaza. Abanyeshuri baba bayikunze, kandi ikigaragara ni uko ubwitabire aba ari bwinshi. Nta muntu umwe ushobora gusiba. Ni Agaciro TV muri iki kizaza. Uko bigaragara habayeho siporo rusange nk'uko bisaba kuwa gatatu biba. Murabona ukuntu abantu nyine buri muntu wese mu cyiciro cyiwe. Uko bigeze hari abari muri bako. Ikigaragara abajya kubona. Yego, ndaguciye mu ijambo, we niye siporo ushobora muri make. Bitewe ngiye kubona amagare ya siporo muri iki kigo, umunyamakuru wacu mukuru yagiye kudukusanyiriza inkuru noneho neza, igaragaza buri muntu ibyo ashoboye. Ushingiye ku byo rero warumvaje ngiye icyo nshoboye, nshinzwe umukino bitarugutu. Noneho nagutembereza nkajya hari aha. Thank you.